yanjye. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها turishimye cyane ari hamudirira hirabiraramina mugize neza nyagasani abongerere imigisha kuri iki gikorwa tubonye muri aka kanya muri aya masaha ni ugushima Allah subhana wa taala ari hamudurira hirabiraramina bavandimwe bayisilamu bayisilamukazi aya ni amahirwe tubonye aturutse kuri Allah subhana wa taala tugomba kuyibyaza umusaruro bagenzi bacu batabashe kuboneka tukababwira iki gikorwa tubonye muri uyu mugoroba ari hamudurira hirabiraramina ubuntuye mu mudugudu wa gatoki bakaba banyita muhawe n'Imana amina Imana ibahe umugisha n'amahirwe kuri twese murakoze mwaramutseho ndishimye kuba mumpaye gushimira bene data batangije uyu mushinga nitwa Mugemane Tadeo ntuye gatoki Kabeza mudugudu ni gatoki akagari ni Kabeza umurenge ni Kabarore akarere ni Gatsibo hanyuma iki gitondo cyiza cy'umugisha bene data badutekerejeho bagennye igitekerezo cyo kutufasha mu bukene umushinga batangije wo kuduha amatungo buri muntu bajya badutekereza bakaduha ihene ebyiri ebyiri ishimwe ni iryaba icyubahiro n'ikima kuko babashije kudutekerezaho igihe kinini bakadutegurira uyu mushinga ungana gutya Imana nayo ikabashoboza Imana ihabwa icyubahiro kandi bakidutekerezaho kuko byahuye n'ubukene bwacu ko bwari bungana umuturage yifuza kuba yagira agafumbire akagira n'agatungo ariko ko tutabashije kubyigezaho babitugejejeho mfashije rero mfashijwe no gushimisha ushimishwa n'ibikorwa badukoreye na bene data dufatanije umurimo nibabashimire kandi babaha amashyi ishimwe n'iryo icyubahiro n'icyabo kandi tuzabikora nk'uko mabwiriza tubwira kandi tuzabashimira igihe cyose kandi Imana izabaha umugisha murakoze لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا